urupfu rwa papa Yozefu igice cya kabiri ni ngombwa ariko kumenya ko ububabare n'uburwayi bwabanjirije urupfu rwe atari byo byamwishe ahubwo ni urukundo rwinshi we yashatse ko urupfu rwe ruba urw'umutsindo w'urukundo rwinshi kurenza kuba urw'ingaruka y'icyaha yezu rero yahagaritse ububasha cyangwa igitangaza yari kumukorera kugira ngo byose bive mu gushaka kwa se papa yosefu yari afite gusaba mariya na yezu ngo bamufashe ariko ntiyabikoze ukoraho igenda ikura mu mana umubiri we wo warushagaho kugenda unanirwa kubera urukundo akumbura cyane mbese ashaka kunyura aho abakunda imana bagomba kunyura ngo yumve neza ibiteganyirizwa bene adamu mu rupfu rwabo basanga imana ntiyifuje rero ibitangaza cyangwa se byihuse kuko byose yari kubihabwa yicishije bugufi ahubwo ngo ategereje ngo ategereje gushaka kwimana nuko azira urukundo muri makeya uwarengeje abagabo bose amahirwe rero yapfuye agejeje ku myaka mirongo itandatu harenzeho iminsi mike bikira mariya we yari ngo agejeje mu myaka mirongo ine n'umwe gusa kuko bamaranye imyaka makumyabiri n'irindwi benshi babyumvise nabi birumvikana ko yezu yararengejeho amezi makeya ku myaka makumyabiri n'irindwi nawe yozefu we rero umubiri we wagaragaje ubusaza naho mariya we kugeza na n'ubu yiyerekana ari mu kigero cy'imyaka mirongo itatu n'itatu gusa muri make umubiri we naho wagarukiye usaza nubwo papa yozefu apfa niko yari ameze kwiyambaza yosefu kwiyambaza papa Yozefu bimara iki kenshi ntawakunze kwita ku kamaro ka papa Yozefu mutagatifu ku buryo iri mu mpamvu ikomeye ituma ingo nyinshi zaratatanye muri kino gihe bimenyekane hose nta cyitwa umuhungu Adamu wa adamu wigeze cyangwa azigera agirirwa ubuntu nk'ubwo imana yagiriye papa yosefu we wenyine imana yeguriye ubuzima bw'umwana we na nyina hano ku isi niba abatunganiye imana kuva kera nk'abahanzi bamwe barahembwaga kujya mu ijoro nta rupfu nka eriya imana yari kugororera iki uwateruye umwana we akiri uruzogi n'iki yakorera uwitaye ku mwamikazi na yezu mu bukene mu rukundo no kwicisha bugufi yahemba iki uwahunganye umwana na nyina herodi ashaka kumwica muri make ingororano n'ikuzo yahawe risumbye kure imyumvire ndetse n'abikira mariyu ubwe yivugiye ko ubwenge bw'umunyabyaha butakumva icyubahiro papa yoseph afite mu ijoro ko tuzabyumva tuhageze muri make ngo baza bazababara cyane benshi bibutse uburyo birengagije inshuro nyinshi kumwiyambaza bakiri ku isi babonye ukuntu yari abafite ubushobozi bwo kubagarurira ubushuti bwabo n'imana kiramariya agize ati ikiremwa muntu muri rusange kirengagije kibishaka papa yosef umutandatu yaba bari bazi bubasha afite imbere y'imana n'ukuntu ashobora gucubya uburakari bwayo n'ibindi n'ibindi yongeyeho ati wowe yaha yararimo abwira uwo arimo abwira wowe yararimo aha buno butumwa yongeyeho ati wowe rero ugize amahirwe menshi yo kumumenya no kumwiyambaza ukiri ku isi ku ubu ujye ushimira imana urwo rumuri wahawe ubuzima bwawe usigaje hano ku isi ujye umwiyambaza kandi ushishikariza abandi kumusanga barahirwa abamenya iri banga rikomeye kuko abamusanga babishaka abaronnyera byinshi ubundi niba buri mutagatifu yarahawe umugabane uyu n'uyu mu gufasha bamwiyambaje nk'uko mubizi umwe abasha gufasha abantu kuri ibi undi kuri biriya gusa papa yosefu we kuko asumba batagatifu bose umusanze amufasha muri byose papa yosefu mutagatifu akabira iki abamugana nka yosefu ku kigega mu misiri papa yosef yahawe ikigega cy'intema cyihariye akoreramo abamusanze bimeze nk'aho rero atabanza kujya kwinginga imana mbere y'uko agabira abamusabye bakunda kuvuga ngo akoramo hafi aho muri icyo kigega cye kandi ngo ibirimo birahagije ku buryo ibyo wakenera byose birimo sinumvage icyo wasaba kitari mu kigega yahawe uko cyaba cyitwa dore bimwe mu byo aronkera abamusanga babikuye ku mutima icyambere abaronkera gutsinda kamere y'umubiri kugira ngo batsinde ibishuko icya kabiri abaronkera imbaraga zikomeye zituma babasha gucika icyaha cyane ikijyana mu rupfu bityo bagasubirana ubusabaniraman icya gatatu papa yosefu atuma baronka urukundo nyarwo no gukunda kurushaho umubyeyi bikira mariya papa yosefu icya kane ababikira inema yo gupfa neza no kuzatsinda shitani ku isaha y'urupfu rwabo icya gatanu kuvuga gusa izina rya yosefu rya papa yosefu amashitani arakangarana akimara kumenya ko wamumenye icya gatandatu papa yosefu abaronnyira ubuzima bwiza bw'umubiri kandi bagafashwa mu byo bakeneye byose icya karindwi papa yosefu abafasha mu bibazo birebana n'abana babo n'imiryango yabo ibi n'ibindi byinshi bigenerwa abamusanze bose babikuye ku mutima twabyita nk'inyongera ku byo umuntu aba yabasha gusaba muri rusange yaba abana ba kiliziya bari bazi inyungu yo kwirukira papa yosefu mutagatifu abantu bagomba kumenya ko icyo cyose papa yosefu mutagatifu asabye imana kugira isi kirakorwa kuko afite uruhare runini mu guhagarika uburakari bwayo